Se yatiye imburaga babiri, yavaga ku mituku ukajya ku bitenge. Ahubwo ndabica mwese mwadushinze. Uretse itonde, ahubwo mwe bagore uriya mu mafaranga yanjye. Warozwe nande wandaye? Ahubwo kuva ryadusangira. Kajya bene wanyu kamesa ingobyi. Ntabwo azi ko ari ku kiri. Kumara ingenda mbona bino bintu bincanze. Ndabona cya kimama kirimo neza, bakirimo neza, buriya byakunda urakuza. Ubwo nanjye nishyuze, dore uriya muntu apfuye, ndimo amafaranga yanjye mana. Mwana waragiye. Kugira ngo mbasabe mwihangane, hanyuma gahunda uko zigiye gukorwa ni ugusezera kuri nyakwigendera. Ndagira ngo mbasabe, hari abari hanze, hari abakiri mu nzira, ariko kuko bitewe na hano ko hari hatoya mu nzu, reka mbasabe mwebwe tube dusohotse kugira ngo iyindi mihango yose ibashe gukomereza hanze. Gusezera kuraza kubera hanze. Murakoze, komeza kwihangana. Turagira ngo mukomeze kwihangana, indi mihango rero igiye gukomereza hariya hagutse kuko haramara ko hegeranye. Reka mwihangane rero, n'abandi bakiri mu nzira baraza badusanga hariya, hanyuma tubabwire izindi gahunda zikurikira zijyanye n'iki kiriyo. Ikibazo. Bajya mwihangane, muhaguruke twerekere hariya hantu. Mwihangane, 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 twerekere hariya hirya. Ni ukwihangana, nta kundi. Murakoze, ndakeka mwese mwamaze kugera mu byiciro byanyu. Turacyakomeza kubihanganisha rero kubw'urupfu rw'umuvandimwe wacu watuvuyemo. Mu by'ukuri ni akababaro kenshi, turababaye, imiryango irababaye, inshuti n'abavandimwe, ariko nyine nta kundi, ni ibintu bya twese. Aheza ni mu ijuru. Gusa by'umwihariko twihanganishije madamu we, akomere kandi yumve ko tumuri inyuma, kandi ikigeretse kuri ibyo tuzakomeza kumuba hafi no mu gihe cyose, akomere ni ukuri, yumve ihumure. Bikiri bityo rero hari n'abandi bakiri inyuma, kuko twari twatabaje inshuti n'abavandimwe, hari abandi bakiri inyuma baraza kudufasha kugira ngo bagende bayobora abantu hano. Kubw'ibyo rero reka twakire madamu Drasa nyakwigendera kugira ngo tugezeho ibijyanye n'urupfu rwe, uburyo yarwayemo, cyangwa se benshi mwari mufite amatsiko yo kumenya ukuntu byagenze. Reka tumwakire kugira ngo atugezeho uko byagenze, abenshi tuve mu rujijo. Karibu. Reka tumwakire, tuba tugiye kwakira madamu Drasa kugira ngo atugezeho uburyo. Ese yateguraga babiri yajyaga hariya ku mituku bakagaruka ku bitenge. Neza wavuze madamu we, none nguyu rero reka tumwakire kugira ngo atugezeho. Umugore we ariko turashize. Nyakwigendera yari afite abagore bangahe se? Yari afite ingwe ebyiri, nanjye ndi umugore we. Tuza rero mvuga ibyo nkeneye kuvuga, nawe nibaguhe ijambo uvuge. Nyenyenyenyeshu nyenyenyeshu, reka mvumvure rero ibyo mvumvura, nindangiza nawe uvuge. Wazwi nande wandaya ahubwo kuva ryari dusangira umugabo? Hey, ndi ndaya we, sinanasangira nawe, nsangira n'amafaranga mabuja. Ubanza undebe unacunge neza ko n'udupapuro tw'imitungo yanyu tugihari. Ninjye mugore wowe uri izina mabuja. Basabye kumvikana ahangaha, nta mpamvu yo kuza gushinyagurira umuntu wigendeye, nta mpamvu yo kuzana ibyo bintu byanyu by'abagore n'ibiki n'ibiki, wari umugore we, ibyo ntabwo dushaka kubyumva. Njyewe nzi uyu nguyu ko ari we mudamu wowe, niba mwari mubana mufite uko mwabanaga, ntabwo dushaka kubyumva abantu bari hano. Kubw'ibyo rero nagusabaga kugira ngo utanze umwanya wicare, umudamu wuzwi dusanzwe tuzi twese abashe kugira ikintu avuga. Ndabizinze rwose, mureke kuzana ibyo bintu mushinyagurira umuntu wigendera. None se ubundi we wamumenya ngo bimare iki? Oya, nta kindi kintu bivuze, ngo nababwiye ngo tanga umwanya umudamu we usanzwe. Nicyase ni Hariya. Ntacyo naje kugusaba madamu. Wowe urashaka iki? Okay, nimba ari ibyo ngibyo nanjye ni madamu mburane se. Uvuze? Wari madamu, ako si ibintu biri kubera hano ni ibiki kuko aka gashinzi se ko ndatwite. Umva hagara hano utanga ijambo nkuko twari gusabye. Utwite se utwite inda ya nyakwigendera gute? Yapfuye turi kumwe nimugoroba. Yapfuye turi ni ibiki mwakagira Imana. Nyamara Turabasabye ngo ahubwo ndabica bose. Wicane. Mwebwe. Ako se wowe ko mbona unanutse washizeho ubu yagufataga akinjiramo neza. Ariko rero wowe ushobora kuba wagera gusa amahane mufite nta gaciro afite. Si ubundi wowe ufite ikibazo ufite n'iki? Ariko mara ngenda mbona ibintu bincanze. Ahubwo inganze nanjye nishyuze dore uriya muntu apfuye ndimo amafaranga yanjye Imana. Imana ishimwe dore njagiye ntanamwishyuye. Ahubwo mwe bagore muraba amafaranga yanjye. Rero reka uyu nguyu abariho tuhereze ijambo abandi mwihangane. Wa mugabo we sinkuzi pe. N'uyu mugore ntacyo ndi kumusaba. Akoze bite ko murayamba? Ntacyo ndi kumugusaba, ntacyo mburana nawe, nakubwiye ko uri umugore wo mu mpapuro gusa. Ibyo mfite ndabifite niyo uzanshaka. Urabihora. Reka twakire uyu mudamu mukuru we avuge atubwire icyo nyakwigendera azize nta bindi. Ako se wa mudamu we wacecetse ko tutagwaye ijambo, wabaye wicaye ahangaha. Nicazwa n'iki? Indezo za ndagashwanyuriraho. Ariko se indezo y'iki kandi nyakwigendera? Kandi yarayineye. Yes. Ese barakoye. Ufite inda wowe? Ayi wewe. Okay, turagusabye mu byubahiro byawe. Ntabwo bishoboka. Okay, ikibazo cyawe turaza kucyumva nyuma, reka tubanze dukore umuhango wo guherekeza. Iyo mihango irakorwa mpari. Okay, twakiriye. Okay. Nunzibye madamu, nunzibye. Ceceka. Twakiriye madamu we kugira ngo abagezeho uko urupfu rwa nyakwigendera rwagenze. Murakoze. Murakoze rata, abantu mwese mwadutabaye. Murakoze. Ako waziwe ibyo uvuga. Gabanya amagambo angaha. Nimba byakunubwiye nivugira rata mwakoze. Zibaho. Ariko kiri waze tukakubita ko Wumvishe iki? Umugabo wanjye ntabwo wowe ari kukurogora uragashinze. Kandi nawe ufite undi mugabo. Ndamaze. Amaze indaya ni Nanjye ndamaze. Nawe uri Indaya. Ndakwiyamye. Navuze nicara Ntabwo hariya. bishoboka. Mwohereze ijambo avuge. Ntabwo bishoboka. Mureke avuge. Araguhoza. Icara hariya. Ntabwo Ako bari sheri, gushinyagura se wapfushije. Sheri mu wowe biki? nako icara hariya. Ntabwo bishoboka. Uriya mugabo mwamukubise. Ah, icara hariya. Ndabona cya kimama kirimo neza, bakirimo neza buriya byakunda, ushobora kuza gukunda. Ibintu uba ukora ni ibiki wowe ntabwo Iyo nayo ngiye guhamagara hajya twaje mu kiriyo. Ucucika abana b'ubu Yapfuye. batagira ikinyabupfura. Rekera, haguruka utembere ubugoryi bw'abana b'ubu ngubu batagira. Naribuze ariko umuramba ati ngewe nabikora, uriya mugabo ko yaramemukiye mwa bantu mwe, yaramemukiye. Maze ngo ceceka, fata sheri. Ijambo ni iryawe sheri. Nihanganiye nakerewe kabisa. Hanyuma umuceri se bawumaze mwana? Babakarabije mukecuru, babakarabije. Ese ikikuzanye ni umuceri? Abazamwe no kurya karya bene wanyu kamesa ingobyi. Ntabwo azi ko ari ku kiriyo. Wowe uraza ku kiriyo ukaza uburana imiceri. Mwihangane nakerewe. Murimo Wajya murambona ko nayo nakerewe. Nakerewe Wakerewe uje kugira Reka nkubwire nakerewe. Ugasa n'urusatsi ruwakereyeho. Haguruka ugende wangegera Wowe we. ujya kwiyogoshesha Va hano. agahungu. Nta n'isoni. Ngomba kujya kwiyogoshesha. Uvuna muhetsera. Ukuntu uri nabi niba ari umuceri twese ko biri bwatugereho. Nkubwire umuceri hano waje muri resitora. Mba mumwe Waje muri resitora wangegera we. N'umutasagara Mwana wawe reka nkubwire ntabwo ari umuceri hano wa musaza wawe yapfuye. Ngegera Ese ntabwo babakara. abantu bari mu byago uraza uje kubona ni imiceri hano Kuba wangegera we. yapfuye ntabwo babakara. Nkwibarize. Wowe ahangaha twaje kurya umuceri. Kandi yari abimbwiye. Twaje kuryaho. Turagira urusaku rw'abagore bari hano. Musohore ingegera ivanga. Haguruka vuba. Uriya mugabo yarahuritse pe. Urahari ugenda. Mwaze tugakomeza Niba nyuma. hano nguma ugenda wowe. Niba ari n'umuceri tukawusangira ariko mwagiye mu. Urumva ntabwo wumva. Nyura hano ugenda wanyana y'ingoma. Turi muri mugabo. Uraza mu byago uraza kwiruka uburana ingegera. Hakuno umuheto. Gasore kajye kubwera bwera. Ibintu byabereye aha ngaha wagira ngo hano bahateguriye. Koko urayobya aha ngaha avuga ngo umuceri. Bite byanyu hano habaye iki? Umuzimu wanjye Aradutse we! Subscribe, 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 subscribe. Pleasure.